Jyewe ubwanjye mubona namubonye kwa Emirene nyine noneho rero none umwana uririmba neza ko rero nari nziko ndi gukora azana talent kandi nifuza ko mu by'ukuri abahanzi twajya tuyibonaho inyungu mu buryo bw'uko abantu babashije kubona aho badusupportingira numva nanjye namusupportinga Ibihe byiza cyane kuri wowe dahwema kudukurikirana umunsi ku wundi n'iby'agaciro komeza uzajya udukurikirana natwe ntabwo tuzahwema kuguhereza ibiganiro byiza cyane uzagenda ukunda ndetse ukanishimira icyo tugusaba ni kimwe gusa gora subscribe kuri Kigali YouTube ubundi ukandira kukazogera kugira ngo buri kiganiro cyose kiyaza kizajya kijya kuri YouTube channel yacu uzajye ukibona mu bambere gatanu kuri gatanu nayo nkunga ikomeye twebwe tugusaba amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel shobora nanjye gutangira kunkurikirana kuri Instagram wandika Ikwishimwe 13 ubundi ibintu byose bikagenda neza cyane reka rero nizere ko ahantu hose uri gukomeje kugubwa neza kandi ibyirimo byose bikomeje kugenda neza cyane niba bitanameze neza ihangane ntabwo ariko bizahora buri gihe kizagira ibintu byose byongere kugenda neza cyane wakwibaza ngo inkuru nzanye uyu munsi ni inkuru imeze gute tujye kugaruka kuri King James wakoze ikiganiro n'itangazamakuru ni press conference yabaye ku munsi wejo ku munsi wo kuwa gatatu yari tariki ya mbere y'ukwezi kwa 12 reka nkomeze no kubifuriza kuzagira ukwezi kwa 12 kwiza cyane ukwezi kwa nyuma ku mwaka reka kuzababere kwiza cyane rero ni tariki ya mbere z'ukwezi kwa 12 nibwo King James yakoze press conference agira ikiganiro n'itangazamakuru nyine birumvika kana avuga ku bikorwa bye byinshi bigiye bitandukanye turabanza tugaruka kuri album agiye gusohora hanyuma tuze kugaruka kuri Zana Talent hanyuma yenda nk'ikintu cy'agatatu turiweze kuvugaho n'ukuntu hagiye gufasha umwana n'umwana mwamenye agaragajwe na Murindahabi Irene yitwa Kenny agiye kuzashyira hanze indirimbo yise Imana y'imihanda ni indirimbo nziza cyane abantu benshi bazakunda ese ubufatanye bwe na King James bumeze bute nabyo turibuze kugarukaho reka duhere kuri album yitwa Ubushobozi ni album izaba igizwe n'indirimbo 17 hariho nk'indirimbo twamenye zamaze no gusohoka harimo nk'iyitwa ndagukumbuye yakoranye na Ariel Ways umuhanzi nawe uri gukora neza cyane muri no minsi n'umukobwa ewana uri guperforminga cyane ari kubona amashow agiye atandukanye n'umukobwa ufite akazoza keza afite ahazaza heza cyane rero yakoranye na King James indirimbo yitwa ndagukumbuye hari n'indirimbo yitwa ubudahwema King James aherutse gushyira hanze ni nayo Rate Strong ni nayo ndirimbo aheruka gushyira hanze yitwa ubudahwema nayo iri kuri album yise ubushobozi iri hindirimbo 17 yashyize kuri platform nyine yitwa Zana Talent aho kugira ngo yumve uzajye ubanza kwishyura amafaranga noneho reka tujye tuvuye kuri album gatoya ngira ngo ibyo nibyo bihari nayo azabanza nyine kwishyira kuri Zana Talent mbere yo kwishyira ku zindi mbuga zicuruza imiziki nka Spotify en audio mark cyangwa se YouTube mbere yo kuzishyira aho ngaho hose azabanza ayishyire kuri Zana Talent n'ubu ngubu yamaze kugeraho noneho Zana Talent rero reka abariyo tuvugaho nonaha Zana Talent nk'uko King James yabisobanuriye mu kiganiro n'itangazamakuru ku munsi wejo ni platform yo gufasha abahanzi kubona amafaranga cyangwa se gucuruza ibihangano byabo kubona amafaranga byanyuze mu kuntu abantu bagura ibihangano byabo ni Zana Talent nk'uko abisobanura ni platform izabije gufasha abahanzi kugira urwego rumwe bavaho bakajya ku rundi rwego ni platform gushyiraho indirimbo umuhanzi agira channel ye nk'uko bisanzwe nyine nk'uko agira channel kuri audio mark cyangwa se akagira channel kuri Spotify no kuri YouTube nyine naho umuhanzi azaba afite channel ye hanyuma ariho ashyira n'ibihangano bye kugira ngo wumve igihangano cye ukazajya wishyura amafaranga 5,000 yego kugira ngo umve igihangano cy'umuhanzi washyize kuri Zana Talent indirimbo ye uzajya wishyura 5,000 hanyuma ariko ugashobora niba ushaka gufasha nk'umuhanzi ushobora no gutanga arenzeho kuko hari ahantu hari tip
ushobora guhereza umuhanzi mu gihe wenda ushaka kumufasha, ushaka gusupporting umuhanzi runaka kubera indirimbo yakoze, cyangwa se ushaka kumufasha kugira ngo ave ku rwego rumwe ajye ku rundi, ujya hango hari tip, ushobora kumuhereza ibihumbi 100, 200, 300 cyangwa se ayariyo yose yandi, ariko kugira ngo wumve indirimbo ye biba bigusaba amafaranga atari munsi y'ibihumbi 500 nk'uko King James we ubwe yabyisobanuriye, niwe wari uri kubyivugira. Hanyuma izana talent, igitekerezo cyaturutse mu kuba mu Rwanda abahanzi ntabwo izina baba bafite n'ubushobozi baba bafite biba bitandukanye. Ni handi usanga umuhanzi mu by'ukuri tumukunda ndetse twese tunamuzi, ariko ugasanga aracyatega moto, urasanga ubuzima bwe ntabwo ubuzima bwiza cyane nk'umuhanzi umaze kumenyekana mu gihugu cye, nk'uko tujye tubibona hanze nko muri Tanzania. Iyo umaze kumenyekana amafaranga ahita atangira kwinjira, turabibona muri Uganda, muri Kenya, ibihugu bitwegereye cyane cyane, noneho muri Nigeria aho biba byabaye ibindi. Iyo umenyekanye amafaranga atangira kuza cyane, bitandukanye rero no mu Rwanda. Izana talent yaje gufasha abahanzi b'abanyarwanda kujya babona amafaranga, noneho haturutse no kuri Izana talent. Izana talent abahanzi bazajya banyuzaho indirimbo zabo mbere yo kuzishyira ku zindi platforms nk'ine nakubwiye haruguru, za Spotify, za audio marka, za YouTube, ahandi hose zitarahagera. Umuhanzi azajya abanza ashyira indirimbo kuri Zana Talent, noneho abyamamaze kuyenda ku mbuga nkoranyambaga ze, kuko yashyize indirimbo ye kuri Zana Talent, kuyumva amafaranga make ashoboka watanga ni ibihumbi bitanu. Arumva ko ni platform nziza izaba ije gukemura ibibazo by'amafaranga biri mu bahanzi cyangwa se biri mu muziki, by'umwihariko nyine abahanzi kubera ko nibo bakora umuziki. Hanyuma yanavuze ku bintu bijyanye no guca amafaranga mu bitaramo. Izana talent izafasha abahanzi kwihagararaho. Henshi tujya tubyumva nk'umuhanzi uherutse kuza mu Rwanda yitwa Rema, n'umwana muto cyane w'imyaka 21, niwe uherutse kuza gutaramira abanyarwanda muri Beka All Star Game Concert. Ni igitaramo cyabaye mu minsi yashize, bivugwa ko yishyuwe amafaranga $180,000 by'amadolari. Ni amafaranga menshi cyane, ariko ugasanga abahanzi bo mu Rwanda bari kubahereza $3,000,000, $4,000,000, $2,000,000 kugira ngo bajye kuririmba, nyamara umuhanzi w'umunyamahanga yaje bakamuhereza amafaranga menshi gutyo. Izana talent izafasha abahanzi kujya nabo baba bafite amafaranga. King James abihera havuga ko umuntu we hari igitaramo azagaragaramo ku itariki enye cya Kofi Olomide, yavuze ko amafaranga yabaciye we yumvisha anyuzwe, kubera ko n'umuhanzi utakwicwa n'inzara, n'umuhanzi utazi ukatisha ukakanyisha amafaranga ngo akira amafaranga. King James akira amafaranga yangaya, n'utayabona sura bigenza ute? Oya, n'umuhanzi ufite amafaranga kuko afite ibikorwa byinshi cyane. No mu rutonde twagarutse mu minsi yashize, niwe muhanzi wa mbere wo mu Rwanda ufite amafaranga menshi, afite ibikorwa byinshi, afite alimentation Nyamirambo yitwa Mango, afite uruganda rwa kawunga, n'umuhanzi wihagazeho mu buryo bw'amafaranga, ku buryo kugira ngo agaragare mu gitaramo cyawe ugomba kuba wishyuye amafaranga afatika. Bitandukanye rero n'abandi bahanzi, kuko uza kumugana umubwira ngo akira amafaranga nta yandi mahitamo ari buze kuba afite yo kuyanga, kubera ko ntihari buze gukura umuro amaramuko, ndetse ntihari buze kubona udufaranga two kumutunga. King James rero yavuze ko iyi Zana talent izafasha abahanzi kwihagararaho mu buryo bwo guca amafaranga iyo bagiye kujya mu bitaramo, kubera ko bazajya babinjira amafaranga kuri iyo platform. Ni platform nziza cyane ku muhanzi, ndetse izaba ije gufasha abantu benshi cyane. Reka noneho tujye kuri Kenny. Ni umuhanzi utarakora indirimbo n'imwe ngo ijye hanze, ariko ubu ngubu amaze kugira indirimbo imwe iri recordings, ubu nayo iri kuri Zana talent nyine. Ni Kenny, ni umuhanzi wazanywe na Murindahabi Irene nk'uko yazanye abandi. Murindahabi Irene ni umuntu uzi kudetectinga cyangwa se kubona impano zitari zamenyekana akazigira abahanzi noneho bakamenyekana cyane. Twabibonye kuri Neo Bosco, ubu ni umuhanzi uhagaze neza mu ruhando rwa muzika nyarwanda. Twarababonye ni Vestine na Dorcas, ni abahanzi ba gospel baririmba ibintu ndirimbo zo guhimbaza, gukuramya no guhimbaza Imana, ariko turabazi bamaze gukora ibikorwa bikomeye cyane. Indirimbo zabo zirebwa n'amamiliyoni. Turabazi nabo bazanywe na Murindahabi Irene, hanyuma n'aba Adbiend nubwo batakomeje gukora indirimbo, ariko yakoze indirimbo turamuzi, yazanye n'undi mwana witwa David Rwango, aragenda afasha n'abandi benshi. Noneho uyu nguyu ugezweho rero yitwa Kenny. King James yaramurebye aramukunda,
hanyuma yifuza kumufasha kugira ngo ubuzima yarari mu buhinduke, kubera ko ni umwana w'imihanda nkuko yiyita, ni umwana utafite ubuzima bwiza uri ku muhanda kugira ngo abone abandi bibari ikibazo, kugira ngo abone ibyajya bibari ikibazo. Ariko King James yaramubonye yifuza kuba yamufasha, yifuza nyine kuba yamuha support kugira ngo ubuzima bwe buva ahantu hamwe bujye ahandi. N'umwana ufite talent ndetse indirimbo iri hafi kuzajya hanze muzayumva. Hanyuma rero uwo mupeti King James yafashe indirimbo yari yakoze, ni indirimbo yitwa Imana y'imihanda mu Irene yari yamujyanye kwa Santana, ndetse banakoze na video byose byararangiye, indirimbo ubu ngubu yararangiye. Rero King James yifuje ko iyo ndirimbo yajya kurizana talent, abantu bifuza gufasha uwo mwana bakamufasha mu buryo bwose bushoboka ubuzima bwe bukaba bwahinduka. Nkuko bo nababitangaje we na Irene, iyo ndirimbo ubu ngubu yamaze no kugera kurizana talent, buri muntu wese ushaka gufasha uwo mwana azajyaho yumve iyo ndirimbo mu mafaranga atari munsi 5,000. Hanyuma namara kuyumva yishyura iyo mafaranga 5,000 ushobora no kuyarenza mu gihe ushaka gufasha uwo mwana, ubundi ubuzima bwe bugahinduka, ibindi bintu byose bikagenda neza cyane. Nibyo bintu nashaka kutugarukaho. King James wazanye platform nziza cyane izagirira umumara abahanzi nyarwanda, ndetse kugira ngo abantu bafite amafaranga cyangwa se abakunzi babo bahanzi bazajye babafasha, ubundi nabo bitwe abatunzi. Ngayo nguko rero ni King James. Utekereza ko iyi zana talent izagira kure cyane, ko ntabwo baca amafaranga menshi cyane, abantu benshi bashobora kubona 5,000 bagafasha umuhanzi wabo bakunda. Ndagushimiye cyane bo babanye nanjye kuva ntangiye kugeza ngeza ahangaha. Nibyo gaciro komeza uzagikomeza kubana nanjye, nanjye ntabwo nzahwema kubahereza amakuru meza cyane by'umwihariko afite ahantu ahuriye na showbiz nyarwanda. Icyo ngusaba ni kimwe, kora subscribe kuri Kigabe YouTube, hanyuma ubundi ukande no kukazogera kugira ngo hatazagira inkuru n'imwe izajye gucika. Hanyuma numara gukora ibyo ngibyo, ujye kuri Instagram wandike ikwishimwe 13, nanjye ube watangira kunkurikirana, ibintu byose bigende neza cyane. Komeza kugira ibihe byiza kandi komeza no kugira umunsi mwiza. Imana ikomeze kubana nawe.